Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho abahe umugisha abamurikishiriza mu maso he abagirire neza, Uhoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho uko namwe mumuhozaho ubugingo bwanyu, roho zanyu n'imibiri yanyu. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire ibihe byose kuko mutazi ibyo murimo. Ndabasuhuje rero bavandimwe, nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima, bitwararikaho, mwihangane iki kiganiro. Ejo niriwe mu maritwere menshi, naryamye naniwe cyane, ndabyuka mu gicuku ngo nkore birananira, ndongera mbyuka mu rukerera birananira. Ubu ngubu ni mu masaha ibimodoka birimo biragenda, bya bibisi bitagira umutima ngo mwishime umuteto, n'abantu hirya no hino. Murihanganira rero urusaku rushobora kuzamo rudasanzwe, kuko murabizi ibi biganiro nkunda kubikorera mu mutuzo, mu gicuku, nta rusaku. Uyu munsi murihangana, ariko nanjye en compensation donc mu buryo bw'uko bitwararikaho, mbazaniye rituweri ebyiri ziri mu kiganiro kimwe. Rituweri imwe ni iy'ururove, ururove rw'arabazonze, ururove rw'abatwaye uruhu n'uruhande, ururove rw'arabahindukije, ururove rw'arabazonze, ururove rw'arabababaje. Ndababwira rituweri y'ururove yoroshye, ikorwa hagati y'umugabo n'umugore. Byo kwiba abantu b'abandi ntabwo njya mbikora. Sinakubwira rituweri ituma utwara umuntu w'abandi, ndakubwira ibyo wakora kugira ngo umugabo wawe akugarukire, cyangwa umugore wawe atangiye kugukambara no kukuzamukana imisozi, ibyo bakora akakugarukira. Aha bavuga umugore n'umugabo babyaranye bari kumwe ariko batacyumvikana, cyangwa umugabo yaramutaye ariko ari umugore n'umugabo atari ibintu bimaze imyaka myinshi nka 10, umugabo yarashatse undi mugore. Oya, wenda ahubwo ari muri gahunda yo gushaka undi, cyangwa umugore ari muri gahunda yo gushaka undi mugabo ukamugarura muzuri. Ndababwira na rituwere y'agasiringi, izo rituwere ndabizi, iyo ururove numara kurwicaramo neza haraba habura agasiringi, nayo mwayikora. Hanyuma ururove n'agasiringi iyo biri kumwe, ibintu biba ari muzuri, ari muzuri sana. Duhere kuri rituweri y'agasiringi, kubera yuko burya amafaranga niyo anatuma mu rurove turyoherwa kurushaho, ukabona uko usohokana umuntu wawe, ukabona uko umwereka ibigendera mu mazi uko babigenza, ndetse na bya bindi biguruka ariko biba mu rugo nk'inkoko, ushobora kubigenza ukuntu bakaganira, ibintu bikagaruka mu buryo ururove rugasagamba. Pardon, rero tugiye guhera kuri rituweri y'agasiringi. Iyi rituweri y'agasiringi, icya mbere ni rituweri ikorwa ku cyumweru isaa sita. Iyi rituweri ikenera iki? Iyi rituweri ikenera umuguri w'inkweto mushyashya mwiza wakwambara ukajyana ahantu. Izo nkweto zigomba kuba zifite langete cyangwa ka kantu k'imbere
k'agatapi wegura ku buryo muzo ikintu nubwo uri ngozi zidafite langete cyangwa kakarimika imbere wirirwe bwakeye mwaramutse uragura inkweto zifite karangete cyangwa kakarimi k'agatapi k'imbere icyo ni kimwe icya kabiri urashaka buji ya vere cyangwa indi buji verte urashaka amarashi parufum yitwa Binin Sudan Binin Sudan cyangwa Bin Sudan cyangwa Binta Sudan cyangwa Sudanis ni amarashi aba muri Sudani agura nk'amafaranga nk'igihumbi cyangwa bibiri ya hano mu Rwanda murebye mu Barabu n'Abahinde mushobora kuyasangayo hano mu mujyi meyabuze mwazanye ndikira nkababwira uko mwayabona kundi ariko ndumva mu Barabu n'Abahinde mwayabona cyangwa mukabwira n'abantu bari Sudani banyu bari mu butumwa bakayabagurira bakayiboherereza gutyo gutyo ikindi ibyo bikeneye urakenera poudre ya romare poudre ya romare urakenera marikeri y'icyatsi urakenera nanone inote nini y'igihugu niba mu gihugu cyanyu mukoresha bibiri n'ijo niba ari igihumbi nuko niba ari ibihumbi icumi nuko niba ari bitanu nuko urakenera akantu k'agatambaro gafite nka santimetero icumi cumi n'eshanu urakenera urushinge urakenera urudodo rw'icyatsi hanyuma rero urakenera kuba wiyejeje byiza kuba wiyejeje ni byiza ko waba umaze iminsi nk'irindwi utarya inyama utarya amafi utazamura amajipo y'abandi cyangwa se ngo umanure amarisani y'abandi biragusaba ndetse kuba wagerageza ugashaka ahantu hatuje ugomba kuyikorera ku buryo nta bantu bari bukuderanje cyangwa se ngo aho hantu abantu bajye bahagera ushaka icyumba ushobora gufunga ku buryo nta bantu bazajya bakigeramo uko biboneye urabigenza ute rero urafata ya note urugero hano dufite note ya bitanu urandikaho amazina yawe yombi numara kwandikaho amazina yawe yombi munsi urandikaho itariki ukwezi n'umwaka by'amavuko niba itariki n'ukwezi utabizi urashyiraho umwaka urangiza urahamagara urandika ngo kuri iyo noti urandikaho ngo wanotiwe hamagara bagenzi bawe wanotiwe hamagara bagenzi nurangiza munsi urabyandika inshuro imwe wanotiwe hamagara bagenzi bawe nurangiza munsi urandikamo umubare rimwe kabiri gatatu iyi noti ntabwo ugomba kwandika ihindurije ugomba kwandika ahandi uyireba neza ahanditse n'amafaranga uhareba neza ukandika uva ibumoso ujya iburyo icyo ni kimwe nurangiza urafata ya feye ya poudre ya romare uyishyire hafi yawe hanyuma ugaramike ya noti ushyireho ya poudre ya romare ya fu ya romare romare niyo bita rosemary cyangwa teyi ndende ariko poudre yayo ushobora gufata romare yumye ukayisekura ugafata utuntu niyo twaba tutayunguruye natwo badukoresha nk'abari mu cyaro udashobora kubona poudre ya romare hanyuma rero ukube ku noti numara gukuba ku noti ubikore kubaho nk'inshuro zirindwi inoti wumve ko ishyushye
fata ya poudre uyishyire ku ruhande ku gasutasi. Nurangiza ufate ya noti, ufate urukweto rw'iburyo, urukweto rw'iburyo muri za nkweto nshyashya, urafata urukweto rw'iburyo hanyuma uvanemo ya rangete cyangwa ka karimi, ucengezemo ya noti. Numara kuyicengezamo usubizeho ka karimi, hanyuma uko buji yawe ni bagiye kuvuga ko ugicana mbere y'ibyo byose. Numara gusubizaho ka karimi, urafata ya marashi ya binta sudani cyangwa binta sudanisi, hanyuma ufate udutonyanga dutatu twa ya marashi uvaneho ka karangete nanone, ariko wabanje gupfundikira mbere, uvaneho ka karangete ushyireho udutonyanga dutatu twa ya marashi ku noti hagati, upfundikire hashire nk'iminota itanu, upfundure ufate ya buji y'icyatsi ushyireho ibitonyanga bitatu bya buji kuri ya noti. Numara kubishyiraho uhita usubizaho ya rangete, ibitonyanga bigishyushye uyisubizeho bifate. Aha rero niho hantu ugiye gutangirira rituwere nyirizina. Urafata ya marashi uyasige mu kiganza cyawe cy'iburyo, numara kuyasigamo urayasukamo, kwa urayasukamo nurangiza ugere gutya ku biganza byombi, hanyuma ariko amenshi asigare ku kiganza cy'iburyo, ufate rwa rukweto rw'iburyo use nk'urusiga urukaresa ujyana mu cyerekezo inshinge z'isaha zerekezamo, usigeho ya marashi nurangiza urukubiteho nk'ukubita mu mashyi, urukubiteho hejuru uvuga ngo nzakandagire aha ngombwa mu gihe cya ngombwa mu buryo bwa ngombwa kugira ngo mbone ibyangombwa nkeneye. Numara kuvuga ayo magambo uratereka urukweto hasi, wongere ufate ya marashi uyasige mu ntoki, ufate ka gafuka romare ugashyire muri ka gatambaro, uhine inshuro ya mbere, uhine inshuro ya kabiri, uhite ufata urudodo n'urushinge udode, uradoda uhereye ibumoso, nako urahita udoda uhereye iburyo ujyana ibumoso, udode ukazengurukike ku buryo yafu irimo imbere idashobora kumeneka. Niba ushaka wafata gatoya kajya kungana na kabiriti, gusa ya rumari igomba kujyamo imbere. Noneho uradoda udode uzengurutse neza, nurangiza ufate ya marashi ibitonyanga bitatu ushyire kuri ka gatambaro, nurangiza ufate porotomoni yawe nshyashya yibwiye sinari nayivuze kuyigura. Ndabibutsa ko ahangaha mudoze aka gatambaro k'icyatsi n'urushinge rushyashya rutaradoda n'urudodo rw'icyatsi, n'agatambaro kakaba gafite ibara ry'icyatsi. Hanyuma noneho numara kudoda urafata ya marashi binta sudanisi cyangwa binta sudani, ushyireho ibitonyanga bitatu kuri ka gatambaro. Numara gushyiraho ibitonyanga bitatu urapfundikira n'ibiganza byawe byombi uvuge ngo uhamagare bagenzi bawe aho bari hose, mu byo nkora byose bajye baza bansanga nanjye ngende mbasanga. Gusa ayo magambo uvuga, ufate ya marashi ufungure porotomoni yawe urebe icyumba ugomba gushyiramo ka gatambaro. Ayo magambo maze kuvuga uyavugiye kuri ka gatambaro washyize hagati y'ibiganza bibiri,
hanyuma urafata ya marashi urebe ahantu mu kumba ka protomoni, ushyiremo udutonyanga dutatu, uhita usesekamo ka gatambaro. Numara gusesekamo ka gatambaro aha hantu muri aka kumba, ntuzongere, ntuzashyiremo fagitire, ntuzashyiremo ibipapuro byawe bya kera, ntuzashyiremo ibiki, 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 wapi, wapi, wapi. Iyi porotomoni yawe izajya ijyamo amafaranga ubonye kuva icyo gihe, nta bintu by'impapuro ugomba kuzashyiramo. Noneho nawe mafaranga nuyashyiramo, ntuzashyire muri cya cyumba kirimo ka gatambaro, kuko ubwo ritubere wabihishe. Ikindi, iyi ritwere uyikoze ari ku cyumweru, numara kuyikora uwo munsi ushatse wagenda, ariko hari ibintu nakubwira wajya ujyanisha kugira ngo umaximize ibisubizo byawe. Icya mbere, izi nkweto nakubwiye kujya kugura byaba byiza zifite ibara ry'icyatsi, donc couleur verte. Icya kabiri, amasogisi wajya wambaza byaba byiza abaye couleur verte. Icya gatatu, byaba byiza ushatse ipantaro isa n'iryo bara n'ishati cyangwa ni jaketi. Ikindi, iyi rituweri ikorwa iminsi itatu mu cyumweru, ariko tukira ku cyumweru nushaka guhita wambara uru rukweto, uzarufata ukimara gukora iyo rituweri. Ufate amavuta nanone wongere usige mu kiganza, urusige neza, urukarisa neza, ukubiteho gatatu, uhite urwambara iburyo. Ni urukweto rw'iburyo, ni urukweto rw'iburyo. Uhita urwambara iburyo, amavuta ya Bita Sudani yasigaye mu kiganza, uhita uyasiga kuri cheville zawe, hano ku tugombambari twawe tw'iburyo. Kuri uyu munsi wa mbere usiga ukuguru kw'iburyo muri cheville, hano mu tugombambari tw'iburyo gusa, gusa ku kirenge cy'iburyo. Iyi itwere rero ifite iminsi ikorana nayo, ikora kwa mbere, kwa kane no ku cyumweru. Kwa mbere, kwa kane, ku cyumweru. Rero kwa mbere iyo ugiye kuyambara, usiga twa turashi mu kiganza, mwihangana abantu bavugira hirya agomba ku kwezi kandi nabo haratuye, muzabimenya. Ufata ya marashi ugashyira mu kiganza, warangiza ugasiga ku rukweto, warangiza ukarwambara, asigaye ukayasiga ku kuguru kuri cheville iburyo, ugasiga n'ibumoso. Ubwo nuko ari kwa mbere. Kwa kabiri, rwa rukweto n'urwambara, warwambara n'indi myenda, ariko ntukoresha ya marashi. Kwa gatatu ukarwambara bisanzwe, ntukoresha ya marashi, ukitwaza protomoni yawe n'urukweto rwawe nyine wambaye na rugenzi rwako. Kwa kane ugakoresha ya marashi, ariko ugasiga ku kirenge cy'iburyo muri ku masheviye n'ibumoso, wabanje no gukora ku rukweto kwa kundi urusiga. Hanyuma no ku cyumweru ukongera ugasiga urukweto rwawe, ugasiga no kuri sheviye iburyo, iteko gahera iburyo, ugasiga n'ibumoso. Iyi rituweri amarashi nashira, uzatumiza yandi nta kibazo, icyo ni kimwe. Iyi rituweri umunsi wayikoreyeho ugomba kureka buji ikaka igashira, ni ngombwa, ugomba kureka ya buji ikaka igashira. Ikindi, nukora iyi rituweri ukabona amafaranga, amafaranga ya mbere uzabona, ya mbere ubona aje mu buryo bw'igitangaza, uzafate kimwe cya kabiri ugihe abakene, utararyaho na rimwe. Irindi banganye nk'ibi, utararyaho n'ifaranga rimwe, uvane mu kimwe cya kabiri ushaka abantu b'abakene uzi, ntuzarebe abandi
basabiriza bafite amazu, basabiriza bafite iki, ahubwo uzarebe umukene muturanye, ushobora no kugenda ukajya ukabona arahinga agera gute, ariko ntagira intebe zo kwicaraho, ukamugurira intebe zo muri salo. Kandi nimutanga bye mutanga mu kinyabupfura, si ngombwa ngo ujye kwitaka imbere y'umugabo n'umugore ngo nje kubagurira intebe. Fata umugabo umujyane ku ruhande, umuhe amafaranga, umubwire uti genda ugure intebe zo muri salo, uti ni impano nguhaye nk'umuturanyi wanjye, nk'inshuti yanjye, uti kandi si ngombwa ko abo mu rugo babimenya. Umugabo ukamuhesha icyubahiro mu rugo rwe, kareka kujya gutanga intebe mu rugo ugira ngo uzakurure umugore w'abandi, mukuru bane cyangwa abakobwa be. Ibyo ngibyo ni imico mibi. Nuko ikintu ufashe ikintu uvuhe umuntu ibyo kurya, hari abakeneye kurya, hari abakeneye kwambara, hari abakeneye ishuri, hari abakeneye iki, ibyo byose ni ibintu wakora. Iyi rituweli yawe ukaba uyizirikiyeho burundu. Murihangana, nyine nabibabwiye ejo nakoze amarituweli menshi, ijwi ryanjye ryaravuze, navugaga nk'inkotsa, navugaga nk'imvuza rusako n'imvuza rusamo, nari nakweshutse cyantwaye imbaraga nyinshi n'ubundi vananiwe. Noneho rero babwiye iminsi ya ngombwa ni kwa mbere, kwa kane, ku cyumweru, nibwo ukoresha bwa bubani. Mu yindi minsi wambara urukweto rwawe ukigendera, ububani nako yamarashi ntuyakoreho, bita sudani cyangwa bita sudanisi ntuyakoreho. Kereka kwa mbere, kwa kane no ku cyumweru, icyo ni kimwe. Ikindi, izi nkweto zawe ntugatume hari igitsina gore kizikoraho, ntugatume hari igitsina gore kizikoraho. Niba wabikoze uri umugore, ntugatume basa cyangwa bakoraho, habe na rimwe abagabo nakoraho. Uzazifata ugende ukoremo ya noti, uyihenda abakene cyangwa urebe ukundi ubigenza, ugura izindi nkweto, ukora iyindi ritwere. Ikindi mukwiye kujya mukora, niba iyi ritwere igukundiye, ni iki gituma utabwira mugenzi wawe nawe akayimenya? Ubyangira iki? Uhereye ubuntu, nawe tangira ubundi. Rwa rushinge wadodesheje uragenda urucomeke mu kadonge ka rwa rudodo rw'icyatsi, hanyuma ka gasaho washyize muri porotomoni nimara kubyimba ibifaranga byaraje, ntuze bagira ngo ugakuremo. Kandi ntuzafungure porotomoni yawe ugiye kwishyura ngo umuntu abone ka gasaho karimo, ka gatambaro karimo romade, ifu ya romade. Ntabwo bikwiye, icyo kintu ukwiye kukirinda. Uzirinde kwirata, uzirinde kwibonekeza no kwishyira hejuru, twe tuba tuzi ibintu, twe tu oya oya. Waherewe ubuntu, akira, ceceka, nawe tanga, beshaho abandi nk'uko nawe wabeshejweho, ariko wijya kwidoka. Ndumva kuri iri tuwere ntacyo naba nsize, nzababwira n'indi tuwere ejo umuntu akoresha kuri dame abundansiya. Abundansiya ni umwuka utanga amafaranga, nawo ni umwuka w'igitsina gore, ni jeni, uburyo uyihamagara, uburyo iguha amafaranga, amagambo uvuga, ibiki byose tusa. Ariko iyi ngiyi ni abantu batazi gukora rituwere zihambaye, batazi gushushanya inziga, batazi gukora cercle de confinement, batazi kuvuga ikirati tusa. Akandi kantu, buriya hari ibanga rijya riba mu kwisukura. Niba ubona uzakora rituwere ku cyumweru, ushobora guhera kwa mbere w'icyo cyumweru utarya inyama, utagira gute, hanyuma wagera kwa katwere, wagera kwa gatanu ukiriza ukarya nijoro dukeya, kwa gatandatu ukiriza ukarya nijoro dukeya, ku cyumweru mu gitondo ukiriza isaha yine ukarya imbuto, ukarya pome,
ugakora ku ndimu, ugakora ku macunga, ugakora ku mineke, ukaba ari byo urya, hanyuma ugakora ya rituweli. Hari ikintu ukoze nzabasobanurira nyuma cyiza cyane mu mubiri, kuko ibyo ngibyo iyo umaze iminsi ubyiriza ukakurikizaho, nko mu gihe cyawe cyo kureka kwigiriza cyangwa gufungura, ugakurikizaho kurya imbuto, ukarya imbuto za pome, ukarya ndetse n'imineke, ukarya imboga, biba byiza cyane. Vibration zawe ziba ziri hejuru, ibyo ukora byose uba ufite ikiganza cyiza. Mbibutse yuko kwiyiriza ni imwe mu nzira yo kwisukura, ariko ntabwo ari imwe mu nzira zo gusaba ibyo ushaka, kuko gusaba wiyirije bimera nko kwikunenga ngo nimutanteke nanjye ndapfa. Ibyo ntawe ubishimirwa. Umuntu yiyiriza kuko arimo yiyeza, cyangwa afite icyo arimo arwana nacyo agira ngo agitsinde, ariko si ugusaba ikintu. Detrompez-vous, nta miburiye. Yego, turebe na rituwele y'ururofe. Niba hari icyo ndibagiye bahangaha muze kunyibutsa, nazavuga mu kiganiro cy'ejo. Rituwele y'ururofe rero, ahangaha icyo nshaka gusobanura, niba uzi yuko ufite abana ubana nabo badahuje se, hanyuma ise akajya ku mugore wa mbere, ukabuze uko basigaye babonana, iyi rituwele ntabwo uri buyimukorere, kuko waje uri uwa kabiri, ahubwo uwa mbere niwe wakayigukoreye. Cyane cyane abo bana mwaba mubana cyangwa se babana na nyina, ariko ise akiri kumwe nabo. Wa mugabo we, niba uzi yuko ufite abana wabyaranye n'uwo mugore, ukaba ufite n'abandi wabyaye hanze batoya kuri kubo wabyaranye n'uwo mugore, iri twere ntabwo uyikora, kuko ntabwo uri mu nzira yo gukiranuka. Niba harabayeho yuko umugabo we watanye n'umugore wa mbere, n'uwo mugore akaba yataranye n'umugore n'umugabo we, ntabwo niba uri umugabo ukaba yaratanye n'umugore wawe, niba uyu mugore muri kumwe nawe yaratanye n'umugabo, ariko abana bo atari kumwe aho ngaho, mwe mukaba mubana mumaze kubyarana, iri rituwele mwayikora. Iyi rituwele wa mugabo we ntuzayikore kugira ngo utware umugore w'abandi, ntabwo uzamenya ikigukubise. Iyi rituwele nuyikora kugira ngo utware umukobwa w'abandi intekerezo, ubone uko umusambanya, ntabwo bizakugwa amahoro. Iyi rituwele nuyikora kugira ngo ukurire cyashugamami cyamenyereye abapfubuzi gishaka abagipanda n'abagipandura nk'ikamyo n'imicanga, ukagikurura kugira ngo gitware amafaranga, uzaba wibye, ahangaha bizakubera bubi. Niba uri umukobwa ushaka cyashuga dadi bya bisaza bicira inkonda bijya kuzicara ko abana b'abakobwa b'udutama dutoshye byabuze ibyo bikora mu rugo bikajya kureba aho bibeshyeka cyangwa aho bikandika, aho ngaho nanone waya uzakubitwa. Iyi rituwele ni iy'abantu bari kumwe mu buryo bunyoye. Hari ukuntu ujya kubona ukabona umugore atangiye kujya kwitaza mu nzira zawe zose, nawe inzira ziguhuza wowe nawe, ukabona hari ukuntu yazifunze akajya hariya akakurebera hariya, burya haba hari na byinshi biba nyuma y'ibyo ngibyo. Hari kiba cyaratumye ahinduka, hari n'uko aba ameze, hari n'uko ibyo agukeneraho cyangwa akagukeneyeho ashobora kuba abibona ahandi. Hari uburyo ubona umugabo akwitaza nta mpamvu, nta kazi afite, nta bintu bimujyanye ku ruhande, ahinduye icyumba agiye wenyine muri icyo cyumba, nta yindi mpamvu mwavuganyeho ngo umenye impamvu iyo ari yo, ukabona arakwitaje. Ni ukuvuga ngo ibyo yaragukeneyeho afite ahandi abibona, icyo ni kimwe. Kandi urukundo yaragufitiye ruri kugabanuka, ntabwo mbona rero impamvu indabo zishobora kuma. Mu rugo ufite robine, ufite umupira w'amazi, genda ucomeke umupira w'amazi kuri robine wuhire indabo. Aha ndavuga urukundo, kora rituwele, urukundo rw'umugore wawe, urukundo rw'umugabo wawe rugaruke. Iyi rituwele rero ni rituwele iri simple cyane,
iri simple cyane ariko iragusaba iki? Iragusaba kugenda ukagura umusego mushyashya. Uwo musego ukore ku buryo ugura umusego ufite ibara ritukura cyangwa rya roza. Angiye kubwira ibara rya roza kuko si byiza kuryama ku kintu gitukura nijoro. Shaka ibara rya roza, shaka umusego ufite agatambaro k'ibara rya roza kariho urukundo n'ururove, imitima, ibintu nk'ibyo. Shaka ikibabi kimwe cya feridoruriye, ikibabi kimwe cyiza kibyibushye. Shaka ikaramu, shaka ikaramu, byaba byiza ushatse ikaramu itukura. Ufate ya feridoruriye wandikeho izina ry'uwo mugabo Mpetamacumu Claude. Nurangiza munsi wandikemo Mpetamacumu Claude, nurangiza wongere wandike Mpetamacumu Claude. Uhindukize ikibabi n'inyuma wandikeho Mpetamacumu Claude, Mpetamacumu Claude, Mpetamacumu Claude. Ubwo ndavuga ni umugabo wawe, nushaka munsi urashyiraho nyiranzi cyanzanye muri uru rugo, Verena cyangwa Veronica cyangwa se ndagora nitunge Mariana, bitewe nuko umugore wawe yitwa, cyangwa se inzi cyinzanye uribeshya Mukakarangwa Yohana. Urabyandika inshuro eshatu amazina y'ushaka ko agaruka aza mu rurove, aza mu rukundo. Numara kubyandika wa musego wawe ni mushyashya ntabwo urawuryamaho, ufate cya kibabi ugishyire ku munwa uvuge ngo wowe nyiranzi cyanzanye Veronica mukobwa wa nyirabarashinyitse Jacqueline. Ongera uvuge wowe izina urivuge ry'umukobwa ni rya nyina, wowe ubivuge, wowe ubivuge, uvugire kuri cya kibabi imbere ahanditse inshuro eshatu, uvugire n'inyuma ahanditse inshuro eshatu, uvuge inshuro eshatu. Uhamagara umukobwa ugashyiraho ngo mwene, ntuvuge amazina ya se, ukavuga amazina ya nyina, ntugire ikindi uvuga cyangwa se wowe Mpetamacumu Claude muhungu wa kanaka, ukavuga nyina wa Claude, ntuvuge ngo ndaguhamagaye cyangwa iki, ugaceceka, ukavuga inshuro eshatu ku ruhande rumwe rw'ikibabi n'izindi eshatu ku rundi ruhande rw'ikibabi. Warangiza wamara kubivuga gutyo ukagenda ugafata cya kibabi ukagiseseka mu musego hasi hasi, ntushyire ku gatambaro karaho ushyira ugutwi, ushyire mu gatambaro kari munsi y'umusego ku buryo ako kababi ka feridoruriye kigira hagati y'umusego n'aka gatambaro nyine kaba kafashe ku musego. Ka feridoruriye biriya kagira ahantu gafatwa, haba hameze nk'ahantu hari akantu kameze nk'akazi karamo kameze nk'umuze mutoya, niho ufata. Noneho niba uryama uryamiye urubavu rw'iburyo, umutwe wa feridoruriye handi hasongoye harebe naho iburyo, ku buryo wa muzi usanga ureba mu gutwi kwawe inyuma yawe ya feridoruriye uyitambike mu musego nk'umusego nyine werekeza, ariko umutwe wa feridoruriye urebe ahasa nk'ahasohoka mu musego. Ka kantu k'umuzi ufateraho ka feridoruriye kabe kareba ahagana inyuma mu mugongo wawe. Hanyuma iyi rituweli urayikora iminsi itatu ikurikiranye, uhengera isaha uboneyeho umwanya ugahamagara wowe kanaka mwene nyirakanaka, ukavuga amazina y'uwo uhamagara n'amazina ya nyina yombi ugaceceka. Ukora iminsi itatu uzahita umbwira niyo yaba yamaze gusezerana, yabikoreye indi Roma kwa papa
arabivamo. Afite uburenganzira bwo kurwana ku rukundo rwawe, nta mpamvu yo kunyagwa n'insibika. Hanyuma rero nubona yagarutse ukabona yaje, uzafate aka kantu ka fedururiye, ugende ugashyire nko mu kabuwate ahantu, ukabike kure. Nihashira nk'umwaka ubona ibintu byaragenze neza, cyane cyane uba ukwiye kwandika itariki iyi ritwere wayikoreyeho. Hanyuma iyi tariki yazagira n'uko kwezi ka kababi ka fedururiye, ukagenda ugacana buji itukura ukagatwika, buji iri sharije ukagatwika, wamara kugatwika ukigendera, ukaba wakora indi ritwere ahubwo y'urukundo nanone, ariko noneho iruzamura cyane. Ariko hari ibanga mwamukwiye gukora. Iri banga ni rya purification, ntabwo ari yayindi isanzwe. Wapi genda ufate fedururiye, uzishyire mu isafuriya nini, ushyiremo amazi nka litiro nk'enye cyangwa eshanu, utogose ayo mazi abire, harimo fedururiye zuzuye nk'amashyi gutya, zuzuye amashyi, ushyiremo za fedururiye bitogote bibire. Nibimara kubira ufate ya mazi ugende uyaminine fedururiye zisigare mu isafuriya, hanyuma nurangiza ya mazi umininye ashyushye ureke ahore, ntugire ikintu ushyiramo, ntukozemo intoki. Namara kuba ugereranye nk'igihe yakaba yari akazuyazi, ugenda udahisha agakombe umene ku ntoki zawe, hirya bidatarukira muri ya mazi, wumve ko yabaye akazuyazi, usanga yabaye akazuyazi, wabanje kwiyuhagira bisanzwe, ugende wiyuhagira aya mazi ya fedururiye. Uba umugabo, uba umugore, uba uhamagaye positivite n'ibyiza muri wowe. Hanyuma wakora ya rituweri maze kuvuga y'ururove, ibintu bikagenda neza. Aya mazi iyo uyakaraba wirukana inzaratsi zahawe umugabo wawe cyangwa umugore wawe, n'amarozi yaba yararozwe, wirukana amahabara y'umugabo cyangwa y'umugore, wirukana icyangiro, wirukana ikibi n'igisa nacyo. Mu nzira ariko y'urukundo, ni wowe wo kureba ibintu bikubangamiye mu rukundo. Hari igihe inyundo ibacura y'uwo mutware iba navuga ngo yarakimbye se, iba rwose nta nyundo ikiyirimo, ushobora wa mugabo we kukaraba iyi fedururiye, uhamagara yuko iyo nyundo ibacura yakongera ikamera neza. Nawe wa mugore we niba haraje n'ubendegereza urutare Rwanda bamwaramutse rwose, nawe kora iyo rituweri kandi mumwe n'imiti. Hari imiti ibivura umutu, imishishiro n'ibindi bavanga, mukararambwe n'ibindi, mukayoboka neza, mukayobokwamo muyobokesha n'abandi. Hanyuma iyi rituweri biba byiza ko nk'umugore cyangwa umugabo mwajya muyikora rimwe mu mezi atatu, kugira ngo muhamagare positivite, imbaraga z'umwijima zari zimaze kubazenguruka zigende. Iyi ni inama, ni inama mba nkugiriye kugira ngo uhamagare ibyiza. Ikindi, iyi fedururiye mu gihe uziguze jya wirinda yuko hari undi muntu wazikorakora. Buriya abantu baterenyatse baza ukwabo, araza yabona nk'ikintu kiri hariya akaza ngo ehe, ngo ibi ni ibiki yakabakozemo? Ubwo ngo ukamubi umukoresha umurimo umusunikiye kuzikoramo akazishyiramo imbaraga mbi ku buryo nuza kuzikoresha ntacyo ziri bumare. Kandi akenshi iyo ugiye gukora nk'izi ritwere ziri bukugirire akamaro, ntumenya aho ibiryi biturutse n'ingarisi n'izo parazayite n'izo mpyisi, ntabwo umenya aho ziturutse kugira ngo zize zangize icyo ukora. Umuntu we uje akaza atazi
nta intention mbi aje gukora ariko imbaraga zimurimo zimutuyemo zagiye zimwinjiramo atanazi nawe ubwe zikamuzana ngo nakoremo kugira ngo zice ibyawe. Hari imyuka itishimira ko umwana w'umuntu atera imbere, hari imyuka itishimira yuko umwana w'umuntu aba mu rukundo igahita imuhagurutsa ajya kureba kanaka yahagera akabona bya biba ni bike akaza akora. Ntujya gukora ibintu byawe iteka, jya uhisha ibintu byawe, jya wiherera, jya wirinda abantu, vanaho ayo manjwi ya telefoni uyazimye ugushaka kure. Bwira umukozi uti ushaka umubwire ko ntahari, ukore iri tuwere witonze. Izi fedororiye ntabwo ari byiza ko umuntu wundi aba yazikozeho, ndetse byaba byiza nujya kuzisuka ku kintu gishyashya. Irindi banga nari bagiye kubabwira ni uko aya mazi uyakarabiye mu kintu gifite irangi ry'icyatsi nanone biba byiza, cyangwa se ikintu gifite irangi rya roza ukayakaraba ukoresheje agakombe, ntukozemo intoki, ntabwo ari byiza. Akantu n'abandi bagiye kandi nakaheze, turumva ari ntako ariko tumva ari ntako. Ngiye kubabwira akandi karituwere kururove. Iyi ni rituwere nziza cyane. Fata ifoto y'umugabo wawe, fata ifoto y'umugore wawe, uyitegereze uri mu cyumba wisukuye wakoze purifikasiyo, uyitegereze wibuke. Biba byiza gufata ifoto wigeze kumufotora yishimye muri kumwe, hanyuma ufate iyo foto wibuke ibihe byiza mwagiranye, haba mu gusohoka mwagiye gusangira, haba muganira mubwirana amagambo meza, haba mu gihe cy'inyubako y'urugo. Icyo gihe ukibuke neza, urebe imbaraga zari mu rukundo, hanyuma uvugire kuri iyo foto uti yewe Manweli inzererezi ya mu gitondo, wenda niba ariko yitwa, njyewe ndi hano, uri he, ngwino nge ndahari. Ubivuge inshuro zirindwi. Ifoto nurangiza uyubikeho agapapuro gafite ibara rya roza, nurangiza uyishyire mu musego wawe, ubikore iminsi irindwi. Uzajya ujya kumva wumve muri jaride hari umuntu urimo ugenda mu mabuye aca ibiti n'amabuye aje kukureba ari umugabo wawe. Ibi ni ibintu byiza bigira akamaro, uzabikora iminsi irindwi. Iminsi irindwi itari yarangira, ku munsi wa kabiri wa gatatu azatangira kujya guhamagara, wiriwe ute, umeze ute, umubwire mutangire musohoke. Uwo munsi mwasohotse urebe ibyishimo mwagize byo kugaruka, wongere ubivizualize kuri ya foto, wongere uvuge aya magambo, wongere uyibike. Ntumubabarire, ntumuteteye, ukomeze rituwere yawe paka iminsi yawe irindwi irangiye. Iminsi irindwi yawe nirangira, uzafate ya foto ugende uyifotoze nini bayagrandise, uyishyire muri kadire izengurutswe n'indabo, nurangiza uyibike ahantu heza, ujye umubwira uti ifoto yawe ndayikunda, ujye uyimwereka izengurutswe n'indabo. Ahita kubona ahandi hantu mu rurove rukaze cyane, akavuga ati ntabwo mfite uburenganzira bwo guhemukira uyu muntu, sifite uburenganzira bwo kujajaba. Umuntu uri hariya afite ururove rw'umwimerere rwa rundi rwo mu biti rwo mu misozi rwo ku kwezi no kuzuba, uriya ni wa wundi bavuze n'uwanjye, nibyo ibyo nanjwagamo ndabiretse. Aha ngaha ni rituweri uba ukwiye gukora. Ntisaba amagambo menshi, ntisaba guhamagara iyo myuka, ntisaba guhamagara ba Freya n'abandi. Reka ni inama mbakugiriye, ni rituwere mbaguhaye ikugirira umumaro ukabasha kubaka. Ujye uyibwira mugenzi wawe kugira ngo nawe abashe kubaka. Niba ubaho ugira ishyari
ugakora iyi rituweli, ntubwire mugenzi wawe icyo udasangije abandi nawe ntabwo uzagisangizwa. Bizabaho igihe gitoya kandi biveho, uzaba warikozeho. Ngayo nguko rero, Uhoraho abarinde, mwihanganire urusaku rwabayeho, nuko nayikoze hakeye. Murumva ko n'ijwi wagira ngo naraye kwa kajwi gabanikagura, kandi wapi. Uhoraho abarinde bana b'Uhoraho.